稣你为受的压住你有推过的力量一米八八路你别ndabashuhuje bakunzi ba Kwizera Yesu TV. Amazina yanjye nitwa Sinzabakwira Jean Marie Vianney. Mbanje kubashuhuza mu izina rya Yesu Kristo ngire nti nimukomere amahoro y'Imana be muri mwebwe. Ni Evangeliste Sinzabakwira Jean Marie Vianney nsengera mu itoro rya ADPR y'abatsinda. Ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana. Uyu munsi rero Imana ishimye yuko nanjye tuganira ku ijambo ry'Imana kandi nzi neza yuko Yesu aratugirira neza. Mbere ya byose rero kuko byose byaremwe n'ijambo mwanyemerera tukabanza tugasenga Imana tukiragiza Imana muri uyu mwanya tugiye kubana wo kumva ijambo ry'Imana. Ndagushimiye Uwiteka Imana yacu nyiringabo, ngushimiye kuko uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera, uri umukozi w'umuhanga ushobora byose nta kibasha kurugwa imigambi wawe. Itariki n'uyu munsi wari ubizi yuko tuzaba turi kuganira mwami Imana n'aba bene data n'abashiki bacu. Ndasenze rero kuko turi intumwa mu kimbo cyawe kugira ngo iri jambo ngiye kuvuga mu kimbo cyawe mwami Imana rigire ku mutima we baryumva kandi rihindurire benshi kumeza kukuzaho no kugukiranukira bari bacitse intege bongere bambara imbaraga bari basinzire bongere bakanguke kandi mwami twebwe twese ari ngiyewe wigisha ari nabo wigishwa mwuka w'Imana dusangize kuko twese turabuguhazwa nawe. Urakoze rero ngaho nshyigikira mu mwanya mutoya ndamara aha hantu kandi neza y'Imana igaragara kuri buri wese mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze cyane, amen. Murakoze rero bakunzi ba Kwizera Yesu TV. Nkuko narimaze kubibabwira mu kanya, ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Nashimye guha intego ivuga ngo komeza imyiteguro kuko kugaruka kwa Yesu ni ihame ridakuka. Komeza imyiteguro kuko kugaruka kwa Yesu ni ihame ridakuka. Bishatse kuvuga ngo uko byagenda kose abizera dutegereje Yesu ko azaza gutwara itorero, kandi rwose pe igihe kiri kugenda gishira cyihuta, umwami Yesu ari hafi kuza gutwara itorero. Rero muranyemerera tubanze turebe ijambo ry'Imana ahangaha muri Bibiliya. Dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka ibice 13 umurongo wa 22. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka ibice byaho 13 umurongo wa 22. Hejuru haravuze ngo babaza Yesu abakizwa uko bazangana. Ajya mu midugudu y'ibiroriro yigisha ari mu nzira agiye Yerusalemu. Umuntu aramubaza ati, "Databuja, mbese abakizwa ni bake?" Nawe aramusubiza ati, "Mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kukomangaho muhagaze hanze muvuga muti, mwami dukingurire." Azabasubiza ati, "Simbazi, sinzi naho muturutse. Nimumve, sinzi naho muturutse." Nibwo muzavuga muti, "Kandi twarariraga imbere yawe tukanywera imbere yawe ndetse ukigishiriza no mu nzira z'iwacu." Ariko azababwira ati, "Sinzi aho muturutse, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe." Aho niho bazaririra bahayekenyera amenyo mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunywe hanze. Hazaza abava iburasirazuba n'iburengerazuba n'ikasikasi n'ikusi bicaye basangira mu bwami bw'Imana. 30 kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba ab'imbere. Ndasubira mu uyu murongo. Kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba ab'imbere n'ab'imbere bamwe bazaba ab'inyuma, Imana idutabare. Ndagira ngo bakunzi ba Kwizera Yesu TV tuganire kuri aya magambo mu mwanya umwuka w'Imana araza kumfashamo. Afite intego ivuga ngo komeza imyiteguro kugaruka kwa Yesu ni ihame ridakuka. Uko byagenda kose Yesu azaza kuko yabisezeranye natwe. Yesu azaza kandi ibyo tubyizera nk'abizera nyine nk'abamwizera, tubyizera nk'abamwakiriye akatubera umwami n'umukiza. Yaragiye ariko azagaruka kandi azaza gutwara itorero.
Imana idufashe. Hanyuma dusomye amagambo hano nakunze cyane. Ahangaha ni igihe yarari nahangaha mu isi akora umurimo w'uwamutumye. Murabizi ko muri Yohana 9 aho yavuze atumva rero ngiye nkwiriye gukora umurimo w'uwantu myakiri ku manywa kuko bugiye kwira igihe umuntu atakibasha gukora. Ni nawe yanavuze ati ngiye nyiri mu isi ndi umucyo w'isi. Turashimira Yesu ko aho yageze iyo haba uri umwijima umucyo uraboneka. Ntakabura icyubahiro aragahwa ku ngoma. Hanyuma rero akiri inangaha mu isi ahangaha yararimo ngo ari mu nzira yerekeza i Yerusalemu ariko agenda abwiriza mu nzira. Agenda abwiriza mu nzira ariko yerekeye ni Yerusalemu. Imana ishimwe cyane. Ndashimira Yesu ko uyu murimo dukora yaratubanjirije. Niyo mpamvu nta nubwo batugira kandi turanamushimira ko yatugiriye icyizere akatugira intumwa mu kimbuki. Hanyuma rero ngo ari muri iyi nzira yerekeza i Yerusalemu, Bibiliya iravuga ngo agenda yigisha abantu. Hanyuma ngo umuntu aramwitambika amubaza ijambo. Aramubaza ngo ariko databuja abakizwa ni bake. Ariko ngo aramubwira ngo namwe mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Aravuga ngo kuko ndi kubona nimutagira umwete dore benshi bazagerageza kurinyuramo be kubibasha. Aravuga ngo kandi amahirwe mufite ni uko nyir'inzu atari yahaguruka ngo akinge urugi. Aravuga ngo namara kurukinga namwe mugatangira kurukomangaho muvuga ngo databuja dukingurire ngo azababwira ngo sinigeze kubamenya kandi simbazi. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Nashaka kuri uyu murongo ndashaka gutinda kuri uyu murongo yabwiye umuntu ababwira ngo ku murongo wawo wa 23 aravuga ngo namwe wimbaza ngo abakizwa ni bake, niko yamushubije. Aravuga ngo wivura ngo abakizwa ni bake ahubwo namwe mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Aravuga ngo kuko nimutagira umwete dore benshi bamwe muri mwebwe muzagerageza kurinyuramo bibananire ngo kandi nyir'inzu namara guhaguruka agakinga urugi namwe mugatangira kurukomangaho muvuga ngo databuja dukingurire ngo azababwira ngo simbazi sinzi naho muturutse nimwumve imbere mwankozi ibi bimwe. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Reka mbabwire ibi bintu bizaba kandi bizasohora kuko akanwa k'Uwiteka nikabasha kubeshya. Muri iyi minsi iyo ugiye kureba usanga abantu bamwe barasubiye inyuma bashubijwe inyuma n'ibintu bitandukanye, yemwe ibintu byinshi byagiye bisubiza abantu inyuma. Ariko ntabwo ari igihe cyo gusubira inyuma bene data kuko iminsi irihuta vuba kandi ibimenyetso byerekana kugaruka k'uyu mugabo turi kugenda tubirangiza. Ibimenyetso byerekana kuza kwe turi kugenda tubirangiza. Umuririmbyi wawe yavuze ngo ibi byerekana kuza kwe birihuta kuboneka. Rero ube maso kandi nanjye mbe maso kuko iri jambo dusomye ngo aravuga ngo namwe mugira umwete. Iki ni igihe cyo kugira umwete, bivuze ngo abasinzire bakwiriye gukanguka, bivuze ngo abarangaye bakwiriye kuba maso, bivuze ngo abantu basubiye inyuma bakwiriye kongera kugaruka mu mwanya kuko aracyacyeye ku ntebe y'imbabazi, aracyafite umutima w'ubugwaneza. Yesu ntiyigeze asubiza inyuma n'umwe umuntu wigeze amugana. Yesu aracyafite umutima w'imbabazi aravuga ngo ariko namwe mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye kuko benshi bazagerageza. Cyokoze iri jambo turitinde ngo benshi bazagerageza kurinyuramo ariko be kubibasha. Imana idutabare. Ngibuka urwandiko Paul yandikiye Timoteyo wa mbere ibice 4 haravuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ngo mu bihe bizaza bamwe bazagwa hanyuma bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha bw'abanyabinyoma bazaba bafite ingufu z'ibyaha mu mitima yabo nk'izubushye. Na Paul iki kintu yarakeretswe akibwira Timoteyo, aravuga ati mwana wanjye Timoteyo, yari amaze kumubwira ibimenyetso by'imeruka uko bizaba bimeze uko abantu b'imeruka bazaba bateye bikunda birarira bibona batukana ari ibyigenge bagambana ari indashima bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zawo. Hanyuma ageze hariya ku bice 4 umurongo wa mbere avuga kandi mwana wanjye Timoteyo, dore umwuka ari ikintu ambwiye mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha bw'abanyabinyoma. Imana idutabare, ibi bihe birakomeye. Wowe ugihagaze mvugana nawe nshuti yanjye, mushiki wanjye, mwene data, murumuna wanjye, muvandimwe, ibi bihe birakomeye. Ni igihe cyo kugira umwete. Kristo Yesu arenda kuza gutwara itorero. Ni nayo mpamvu dukwiriye gusenga tukaba maso. Yaravuze ngo nitubona ibyo byose tuzararame turebe mu ijuru kuko kutabarwa kw'itorero kuzaba kwegereje. Imana idutabare. Hanyuma yageze ku murongo wa 30 aravuga ngo ikindi kizabaho, abenshi b'imbere bazaba b'inyuma kandi ab'inyuma bazaza baba b'imbere.
Abimbere bazaba binyuma kandi abinyuma baba abimbere. Aravuga ngo muri iyo minsi niko bizagenda. Bene data nani uyu munsi byarabaye abajyaga baririra itorero, abajyaga baririra umurimo w'Imana, abajyaga bafata mu mujisho itorero bagasengera, bagasengera umurimo, bagasengera bene data. Uyu munsi wa none nibo basubiye inyuma. Abo twakagombye gukurwaho icyitegererezo, abakagombye gukurwaho icyitegererezo nibo basubiye inyuma. Ariko Yesu aravuga ngo benshi b'imbere bazaba b'inyuma kandi ab'inyuma bazaba ab'imbere. Ni igitangaza, abantu batangira urugendo ariko barucagarishirize hagati, kandi iki cyari igihe cyo kwitegura kwakira Umwami Yesu akadutwara akajya kuduhemba ibihembo twakoreye. Kandi mbibutse ko icyo yishimira ni ukuduha ubwami, icyo tuyishimira ni ukujya kuduha ubugingo buhoraho, kandi yabisezeranye namwe. Hanyuma ndagira ngo dusa n'abavuga gakeya ku bimenyetso byerekana kugaruka kwe. Hari igihe abantu baba batabyibuka cyangwa se abandi batanabizi. Iyo dusomye ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 22 n'umurongo wa mbere, hatwereka ibimenyetso byerekana kugaruka k'uyu mwami ndetse rwose no kurimbuka. Bibiliya itwereka aravuze ati mba muzabona ubwami bwateye ubundi bwami. Ibyo byarabaye. Aravuga ngo kandi kigeretse kuri ibyo, urukundo rwa benshi ruzakonda, umwanzi w'umuntu azava mu rugo rwiwe. Ibyo ngibyo byarasohoye. Aravuga ngo abana bazagomera ababyeyi babo. Ibyo byarasohoye. Aravuga ngo umukazana ntazahuza na nyirabukwe. Ibyo ngibyo twarabibonye bene data. Aravuga ngo ubutumwa bwiza buzigishwa ku isi hose, buhamiriza amahanga yose, ku buryo nta muntu uzabona icyo yireguza. Ari nayo mpamvu ndimo ndavugana nawe uri muri Amerika, ndimo ndavugana nawe uri mu Budage, ndimo ndavugana nawe uri mu Bubiligi, ku butumwa bwiza bw'umwami bukwiriye kubanza kwigishwa ku isi yose, kugira ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga nta hantu namwe ubutumwa butari bwagera. Dore n'ubu turimo turabutambutsa. Ni ukubera iki? Yesu aratanga abagabo, Yesu aratanga abagabo mbere yuko aza, mbere yuko aza guhemba no guhana, mbere yuko aza guhembera umuntu wese bikwiriye ibyo yakoze, ari kubanza gutanga abagabo, ku buryo nta muntu uzabona icyo yireguza. Bene data, umuntu wese akwiriye kuba maso. Hanyuma aravuga ngo kandi ikindi kimenyetso muzabona, muzabona gusubira inyuma kwa benshi bahindukire bagambanire bagenzi babo. Niba hari umwanzi cyangwa se niba navuga ngo abantu kenshi bahindukire itorero bakaryanga, ni abantu twahoze dusengana, abantu twahoze dusengana, abantu bahoze muri twebwe, abo ngabo nibo bananiwe gukomeza. Ntago bavuga itorero neza, iyo barivuyemo bararisebya bakavuga ko n'abasigayemo badakizwa. Niho Yesu yavuze ngo nuko rero bamwe bazasubira inyuma bagambanira abasigaye. Ni nayo mpamvu muri kubona akenshi twagiye tugwiza abantu bagiye barwanya itorero kuko batakiririmo. Ariko umuririmbyi yaravuze ngo yewe kintu cyazanye ibice muri ryo kikarisuzuguza abatakiririmo, kikarisuzuguza abaririmo. Aravuga ngo nyamara bera baryo bahora bari maso babwira umwami ngo azarirengere. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Hanyuma Yesu akomeza kuvuga ku byorezo, aravuga ngo kandi iyo minsi hazaza n'indwara z'ibyorezo. Nibwo twagiye kubona, twagiye tubona za sida, izi za kanseri, imivuduko y'amaraso, hepatite na za ebola ndetse na corona. Ibyo byose ni indwara z'ibyorezo, ni ibimenyetso byerekana, ni ibimenyetso byerekana ko Yesu ari hafi kugaruka. Twagiye tubona indwara z'ibyorezo ku matungo, inka zararwaye uburenge, inkoko zarwaye ibicurane, inkwavu zarwaye amavundi, ingurube zarwaye ruje. Ibyo byose ni ibimenyetso byerekana indwara z'ibyorezo zahanuwe. Kandi bene data, mbabwire yuko nta sengesho twasenga ngo dusubizeho ibimenyetso by'imperuka. Reka, ibyo byose ni itangiriro ryo kuramukwa. Uko byagenda kose Yesu ari hafi kuza gutwara itorero. Naje kukubwira ngo komeza imyiteguro, kugaruka kwa Yesu ni ihame ridakuka, ntuzirure ibyaziraga. Abantu benshi baraziruye bene data, ariko njyewe nawe ndi kukubwira ngo imyiteguro yawe nicogore, imyiteguro yanjye nicogore. Uko byagenda kose Yesu azaza kuko yabisezeranye natwe. Hanyuma rero ndi hafi gusoza. Ahangaha muri aya magambo twasomye harimo ijambo rivuga ngo kugira umwete, kugira umwete. Abantu bari mu mwete w'ibintu bitandukanye, ariko nkubwire ngo umwete barimo ni uw'ibizashira,
umuntu yagira umwete wo gushaka amafaranga, umuntu yagira umwete wo kwiga nibyo nabyo ni byiza, umuntu yagira umwete wo gukora n'indi mirimo yose imuhesha inyungu z'umubiri, ariko Yesu aravuga ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, kuko ndi kubona benshi bazagerageza kurinyuramo ntibabibashe. Ubu rero amahirwe dufite yaravuze ngo nyir'urugo namara guhaguruka agakinga urugi namwe mugatangira kurukoma ngaho. Reka mbabwire, haracyari ibyiringiro, haracyari amahirwe. Yesu aracyatanga amahirwe ya nyuma. Imana iracyihanganye, ariko urugi ruzakingwa mwene data. Urugi ruzakingwa, ko byagenda kose urugi ruzakingwa. Ndashimira Imana ko bukera utarakingwa. Ubwo bivuze ngo amahirwe yanjye aracyahari, nawe amahirwe yawe aracyahari, kuko urugi rutari rwakingwa. Nyir'inzu ntabwo yari yahaguruka, ariko Imana idutabare. Ni igihe rero cyo kugira umwete. Reka dusome urwandiko rw'Abaheburayo ibice bibiri, umurongo waho wa mbere. Ibice bibiri Abaheburayo umurongo waho wa mbere, haravuze ngo nicyo gituma mukwiriye kugira umwete wo kwita ku byo mwumvise, kugira ngo mudatembanwa mukabivamo. Mbese ubwo ijambo ryavugiwe mu kanwa k'abamarayika ryasohoye, kandi ibicumuro n'ibyaha byose no kutaryumvira bikiturwa ingaruka ibikwiriye, twebweho tuzarokoka dute nitwirengagiza ako gakiza gakomeye gatyo kabanje guhamirizwa n'umwami wacu, natwe tugagahamirizwa n'abamwumvise. Imana idutabare. Turacyari ku ijambo kugira umwete, mwene data, kugira umwete. Uri mu mwete w'ibiki? Ndi mu mwete w'ibiki? Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo dukwiriye kugira umwete wo kwita ku byo twumvise, kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Abantu benshi baratembye, abantu benshi baratembye babivuyemo. Ariko reka nkubwire, urwandiko rw'Abaheburayo ibice 10:37 haravuga ngo ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma kugira ngo turimbuke, ahubwo dufite gukomeza kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu. Imana ishimwe cyane. Ndagusabira gukomera mu byo wizeye, ndagusabira kugira ngo ugire umwete, ndagusabira kutarangara. Yesu ari hafi kugaruka kuko yabisezeranye natwe, kandi azaza ntabwo azatinda kuko yabisezeranye natwe. Ibimenyetso byerekana kuza kwe byose biri kwihuta kuboneka. Niba maso, nanjye mbe maso kugira ngo tutazatungurwa, kandi ab'imbere bazaba b'inyuma, kandi ab'inyuma bazaba b'imbere. Mwene data, ube maso, ugume mu mwanya wawe kugira ngo utazasimbuzwa ukazisanga aho utakagombye kwisanga. Imana idutabare. Reka mbendekeye ahangaha, ariko nakubwiye ngo komeza imyiteguro kugaruka kwa Yesu. Ni ihame ridakuka, uko byagenda kose nta nama yamuhagarika, nta bihugu byamuhagarika. Bibiliya yarambwiye ngo umwana w'umuntu namanuka, amahanga yose azateranirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Nta mahanga azamwitambika. Yesu ni umugabo w'intwari, ahubwo bose bazamwitaba. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ngo azaza ashagawe n'ingabo zo mu ijuru, azaza ashagawe n'abamalayika, azaza ashagawe n'ingabo zo mu ijuru. Amahanga yose ayateraniriza imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Intama zazishyira iburyo, naho ihene zishyira ibumoso. Ngo azabwira abari iburyo ngo ababwire ngo nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, murage ubwami bw'abatunganirijwe kuva isi ikiremwa. Bibiliya iravuga ngo kuko nari ishonje mukamfungurira, kuko nari nambaye ubusa mukanyambika. Imana ishimwe cyane. Turanashimira Imana ko imirimo yabo izibukwa, kandi uko byagenda kose Yesu azitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze, ari byiza cyangwa ari bibi. Uri kwitwa rute? Uri gukora ute? Umwiteguye ute? Komeza imyiteguro, kugaruka kwe ni ihame ridakuka. Yesu agukirire neza, kandi Yesu aguha umugisha w'unyumvise. Reka dusenge Imana, reka dusenge Imana. Ahari warusinziriye, ahari warurangaye, ahari se warumaze gucika intege, ahari se warusubiye inyuma nk'abandi, ariko Yesu aravuga ngo dore benshi bazagerageza, cyakoze bazagerageza, cyakoze bazagerageza abakizwe, cyakoze bazagerageza ababwirize, cyakoze bazagerageza abasenga, ariko Yesu aravuga ngo bizageraho bibananire. Haba ngo ni ukugira umwete rero, nyir'urugo atari yahaguruka agakinga urugi. Uranyumvise? Reka dusenge Imana. Urakoze Uwiteka Imana yo mu ijuru, izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Ndagushimira kuko impanda yawe irimo ivuga,
kandi umuririmbyi yaravuze ngo ubwazaza hamagara amazina yawe yose nziko nzumva izina ryanjye ntitaba arabanga ku bw'ibyo nanjye data buja nzamukorera ntacogora ngwiza urukundo n'ubuntu mfitiye ngo maze iyo mirimo yose azayimpembere ndagushimiye mana hereza abantu kuba maso mu izina rya Yesu kandi abari basinziriye abari baryamye abari barangaye abari bafite ubute n'ubunebwe uravuze ngo nimugire umwete wo kunyura muri irirembo kandi ni koko irirembo rifunganye rijyana abantu mu bugingo ariko irembo rigari rijyana abantu kurimbuka ndasabira abantu bose mwami bari muri irirembo rifunganye wongera uduhe imbaraga wongera udukomeze wongera utwambika imbaraga uduhe kuba maso kandi umuntu wese wumvise aya magambo wari waracogoye wari urangaye wari ufite ubunebwe mwami nakanguke ye kuzirura ibyaziraga kuko iminsi ni iminsi yo kwirinda no kuba maso kandi mwami umuntu wese ahazasangwa azasangwa ari mu mahoro kandi adafite ikimwaro cyangwa atayembaye urakoze rero nuko abakwemeye twese tukakwakira ukaduha izina ryo kwitwa abana bawe ukomeza utwiteho kandi utubambira ihema kuko iminsi ari mibi urakoze Yesu mbere umugisha abanyumvise bose ubakomereza amaboko ntihakagire n'umwe uburamo ahubwo twese tuzagusanganire tudafite ikizinga cyangwa umuhanyari ahubwo mwami nutunguka ku bicu tuzazamukana ibyishimo tukwakire nk'uko wabisezeranye natwe urakoze ngakomeza amaboko yaratenebutse amavi yasukumaga mwami wongere urambike imbaraga kandi umuntu wese umwe kuba maso kuko ubishoboye tubyambaje Imana mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo amen murakoze Imana ibahe umugisha mbifurije kwitegura umwami araza ntabwo azatinda kuko yabisezeranye natwe ntuzabureyo nanjye sinzaburayo Yesu abampere umugisha Imana ibahe umugisha shalom Yesu niwe shuti yawe.